Yitwa Axel Rugangura, akaba umunyamakuru wa RBA ukora mu gisata cy'imikino. Nyuma y'igihe kinini yari amaze iminsi yarasezeranyije abakunzi be ko azakora ubukwe mbere y'igikombe cy'isi cyo muri Qatar. Kuri ubu ngubu bamwe mu bafana be bamwibukije babinyujije ku mbuga nkoranyambaga, bapositinga ifoto ye, baramubwira ati: "Ntitwibagiwe, turacyazirikana ibyo wadusezeranyije. Qatar dore yaje, utegereje iki?" Dore ibyo yabasubije. Pressure z'abantu baba bashyiraho abantu, narababwiye ngo uvuze uti abantu mubyukire ku murenge no mu turere, mugende ababukoze mujye gutanga ibibazo n'ibibazo bihari byose. Abarara bimyoza kuri za kontwari, abanga gutaha amajoro, nituba tubabona banze gutaha bimyoza babona za message bakarira, abanze kugira gute, ari abantu b'abagabo. Ubundi ibi bintu bibi bihambaye bidasanzwe birimo n'ibiki? Izo pressure, umufasha mwiza ko muhabwa n'Imana, tukaba tukimusengera, izo pressure abantu badushyiraho n'ibiki? Icyo kibazo rwose umuntu uzongera kukimbaza Ntabwo uzongera kukimusubiza. tuzajya duserera. Ubu mu bintu byose bishishikaje abantu, biraje abantu ishinga, Icyegeranyo cya Mwanafunzi ibiciro birazamuka, ikirere, intambara yarateye, peteroli na essence ni ibibazo, ibintu biteye Ifaranga ubwoba. Ifaranga Ifaranga ryarabuze. Mwabonye karesi, depression, ihungabana rigisha abantu. Ubu ibyo ni ibintu. Abantu bashaka kunsembura bambabarire cyane. Sinzongera, njyewe ndidekaraye, sinzongera kubikubaza. Abireke mwana. Ariko noneho Sinzongera kubikubaza, nzategereza igihe uzangutira uvuya. Rero gahunda afite ni iyi n'iyi ushyigikiye. Buri muntu uko agira uwa gatandatu we. Reka manze nkumvishe icyegeranyo. Ikihe cyegeranyo? Ariko byose Imyitwarire mibi imeze nk'iy'ubuzererezi. Ubaza ibyaha by'urugomo n'ubugizi bwa nabi bikorwa mu isi, ibyinshi ni ibikorwa n'abantu batigeze bashaka. Hanyuma uwo wabivuze nawe mumuhereho, uwo wakoze icyo cyegeranyo mumuhereho. Twigiye muri Champions League, ariko reka mbabwire ko HF Rwanda ku bufatanye na RBC badukangurira kujya kwipimisha, tukareka gupimisha ijisho. Koresha agakingirizo nk'uburyo bwo kwirinda kwandura virusi itera sida. Abagabo namwe rero mujye kwisiramuza kugira ngo bigabanye rwose, byongera ubudahangarwa kugira ngo mutandura iyi virusi itera sida. Barakangurira kandi abafata imiti igabanya ubukana kuyifata neza bakurikiza inama za muganga, bityo bakagira ubuzima bwiza. Turi kumwe n'abandi, tonto Axel. Yes, turi kumwe n'abandi.